turakwegereye nyagasani Imana yacu kuko dukunda byahebuje ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amen. Amahoro bana b'Imana, ni muhumureze yaratwitangiye natwe tumwemereho ubucunguzi hamwe n'amasomo kuri wa gatanu w'icyumweru cya gatandatu tariki 18 Gashyantare 2022. Isomo rya mbere ni ry'umwami mutagatifu Yakobo intumwa, umutwe wa kabiri umurongo wa 14 kugeza ku 24 no 26. Byaba byunguye iki se bavandimwe banjye umuntu avuze ko afite ukwemera niba adafite ibikorwa? Uko kwemera se gushobora kumukiza? Niba umuvandimwe wa cyamushiki wabambaye ubusa cyangwa se badafite ibyo kurya bya buri munsi, maze muri mwe hakagira ubabwira ati nimugende amahoro mwote kandi muryoherwe, atabahaye ibatunga, byaba bimaze iki? Bityo rero ukwemera kutagira ibikorwa kuba kwarapfuye ubwako. Ariko wenda hagira uvuga ati wowe ufite ibikorwa naho nye nkagira ukwemera. Uwo ngo namusubiza nti nyereka ukwemera kwawe kutagira ibikorwa, naho nye nkwereke ibikorwa bigaragaza ukwemera kwanjye. Wemera ko haba Imana imwe? Ni byiza rwose. N'ingabo za Sekibi zirabyemera, ariko zigahinda umushyitsi kubera ubwoba. Muntu w'ikiburabwenge, waba ushaka se kumenya ko Imana, waba ushaka se kumenya ko ukwemera gudafite ibikorwa kuba kwarapfuye? Niko ye Abrahamu umukurambere wacu, si ibikorwa byatumye ab'intungane igihe atuye umuhungu we Izaki ku rutambiro. Urabona rero ko ukwemera kwajyana n'ibikorwa bikuzuza ukwemera. Maze hakarangira ijambo ry'ibyanditswe rigira riti nuko Abrahamu yemera Imana, bityo ab'intungane kandi yitwa inshuti y'Imana. Murabona rero ko ari ibikorwa umuntu akesha kuba intungane, ntibibe kwemera konyine. Koko rero kuko umubiri ubuze umwuka uba wapfuye, bityo n'ukwemera kutagira ibikorwa kuba kwarapfuye. Iryo ni ijambo ry'Imana. Zaburi ni 112. Hahirwa umuntu himbazwa n'amategeko y'Uhoraho. Hahirwa umuntu utinya Uhoraho agahimbazwa n'amategeko ye. Urubyaro rwe ruzagira amaboko mu gihugu, ubwoko bw'abantu b'intungane bagira umugisha. Ubukungu n'umunezero bibarizwa iwe, n'ubutungane bwe buhoraho iteka. Mu gihe cy'umwijima yaka nk'urumuri rumurikira abantu b'intagorama. Koko impuhwe, ineza n'ubutungane nibyo bimuranga. Hahirwa umuntu ugira impuhwe kandi akaguriza abandi, ibintu bye ababigengana ubutungane. Ntabwo azigera ahungabana bibaho, azasiga urwibutso rudasibangana. Hahirwa umuntu himbazwa n'amategeko y'Uhoraho. Nyagasani Yezu nabane namwe. Amagambo mu Ivanjili ntagatifu ko yanditswe na Mariko, umutwe wa 8 umurongo wa 34 kugeza kwa 38, n'umutwe wa 9 umurongo wa 1. Muri icyo gihe Yezu ahamagara rubanda hamwe n'abigishwa be arababwira ati niba hari ushaka kunkurikira, yiyibagirwa ubwe, aheka umusaraba we maze ankurikire. Kuko uzashaka gukiza ubugingo bwe azabubura, nawe uzahara ubugingo bwe kubera njyewe n'inkuru nziza azabukiza. Umuntu watunga iby'iyi si yose ariko akabura ubugingo bwe, byaba bimumariye iki? Cyangwa se umuntu yagurana iki ubugingo bwe? Koko rero umuntu uzanyihakana agahinyura n'amagambo yanjye imbere y'abari abantu b'abasambanyi kandi b'abanyabyaha, umwana w'umuntu nawe azamwihakana igihe azazera mu ikuzo rya se ashagawe n'abamarayika batagatifu. Nuko yungamo ati ndababwira ukuri, mu bari hano harimo batazapfa batabonye ingoma y'Imana ije mu bubasha. Iyo ni Ivanjili ntagatifu. Bavandimwe, nidukomere kuri Kristo nibwo tuzakomera koko. Umuhanga w'umunyarwanda ati kora ndebe irutavuga numve, baho ndebe ikabibanziriza byose. Amen. Ubuhamya bw'imyemerere yacu. Amasomo y'uyu munsi aradufasha kuzirikana ku kwemera gufite ibikorwa. La foi en acte, la pratique. Uyu munsi turaza kureba impande ebyiri zishobora kubangamira iyi ngingo y'ibikorwa bigaragaza ukwemera. Icyambere, hari umuntu usenga cyane ariko ibikorwa bye bikabihakana Imana. Ariko ku nshuro kabiri hano ushobora gukora ibikorwa yewe akibwira ko byari byisa nta gasengesho habe namba. Ibyo nibyo bikaza kuganisha ku buhakanyi. Ikiruta rero ni ukwemera kwitanga, ukwemera kujyana n'ibikorwa by'urukundo. La foi et les œuvres de charité. Iyo ukwemera n'ibikorwa byiza byahuriranye haboneka umukiro, naho iyo bihushanyije kimwe kikagenda ukwacyo bijyana mu rupfu. Uwo ni umuvumo. Kandi mu isomo rya mbere mutagatifu Yakobo ati ukwemera kutagira ibikorwa kuba kwarapfuye ubwako. Amen. Yakobo muri iri somo rya mbere aragaba umuntu wese ushobora kwigamba akemera kirata ngo afite ukwemera ariko nta bikorwa byiza afite. Uwo kwemera ko kudafite ibikorwa ndikugeza ku butungane. Urugero rwiza twibukije na Abrahamu wemeye akagaragaza n'ibikorwa byinshi by'ukwemera bigatuma aba intungane. Amen. N'umuririmbyi wa Zaburi uyu munsi araturarikira la pratique,
ukwemera kujya mu bikorwa kwa kwemera kwitanga. Icyo gihe niba uba wizeye neza ubusabanira ubwo yagize ati hahirwa umuntu himbazwa n'amategeko y'Uhoraho. Amen. Amategeko y'Uhoraho bivuga amagambo meza y'Imana nanone ajyana n'ibikorwa by'impuhwe, mbese nka bya bikorwa birindwi by'impuhwe. Mu Ivanjili none Yezu nawe kushishikariza ukwemera mu yandi magambo kujyana n'ibikorwa. Bityo ushaka kuba uwa Yezu, ushaka gukira, ushaka ijuru, ushaka kuba intungane, ushaka gukurikira Yezu, ariyibagirwa ubwe agaheka umusaraba we maze agakurikira Yezu. Uko no guhara ubugingo bwawe ukitangira abandi, kwa kwemera kwitanga kukitangira abandi. Nibyo koko abavandimwe muri iyi minsi hari abantu benshi bemera kuko bajya gusenga kwa kwemera mu magambo byibuze, barabatijwe baranakomejwe, kiliziya zuruzuye, batizatoruma benshi turimo, bya bitabo bya batisimu nyine. Ariko ibyo bikabaza kumva umukristo ava gusenga akagambanira mugenzi we, bya bikorwa nyine bihakana ubukristo, akamwicisha, akohoka mu ngeso mbi z'umwijima, ingeso mbi z'icuraburindi. Ariko muvandimwe ntako bisa iyo wazindukiye mu isengesho, nanjye kuvuga nko mu kiliziya, ukavayo ugakora ibikorwa by'urukundo, witangira abandi, abakuzi ndetse n'abatakuzi, ukabafata ku byari bigutunze, ukabihaho umushonji ndetse utazi, ugasura imfungwa, ugasura abarwayi n'abandi bose wagirira neza kubera ingoma Kristo witangira. Ku bantu bakoresha mudasobwa ordinateur, ushobora kwandika igitabo soft kikiri mu mashini, ariko ndakubwiza ukuri, mu gihe utaragisohora ngo kive muri iyo mashini, impression cyangwa icyo bita hard copy, burya bemeza ko nta cyizere waba ufite kuko nyine utabugifite. Ndetse burya no kugira ngo ukosore neza urupapuro cyangwa igitabo, ubanza kugikura ku mashini, bityo urwo rupapuro rukagaragara neza. Uko niko bidahagije kubona umuntu uzindukira mu kiliziya ngo uhite ushyiraho akadomo ngo niyo mukristo w'intangarugero, kubera ko wabonye apfukamye arambaraye mu kiliziya ugahita uhanzura ko ari umukristo ukomeye w'indani. Nuko niba asenga agakora neza, Imana ishimwe, nakomerezaho. Naho usenga gusa twamugenya na ya soft copy twavuze, bya bindi bikiri mu mashini, naho usenga agakora ibikorwa by'urukundo byo kwitangira abandi, uwo nawe twamujyanya nka hard copy, rwa rupapuro rwamaze gusohoka mu mashini, benshi bakaba barugiraho access, bakarubona, bakarumanikaho bose bashobora kubona kugira ngo rufashe benshi bashoboka. Bityo ushobora guhatambuka agasoma ayo mabwiriza kandi akayakurikiza. Naho ubundi uramutse ugize ibyago umuriro ukagenda utarasohora rwa rupapuro, abenshi babivunikiramo burya. Ngiye impamvu y'ukwemera kwitanga kujya mu bikorwa byiza nka Yezu twigana, utaravuze gusa ahubwo yanabigaragaje twitangira ku musaraba. Muvyeyi, niba warigeze ugera mu bitaro cyangwa niba wararwaye, ukora uyu mwitozo. Niba utararwaye byibuze wararwaje, niba utararwaje wasanga waravuye warabaye nka muganga, niba utaranavuye uko biri kose ntiwabura umurwayi wasuye nko kwa muganga, mu bitaro, mu rugo iwe. Kandi ikindi gihamya dufite nuko twese turi abarwayi, hasigaye gusa kumenya igihe nzakirira cyangwa igihe nzapfira. Navugaga cyane kurwara kuri roho. Ikigaragara iyo urwawe ukeneye ukwitaho, ukugaragariza nyine rwa rukundo. Ngo umunsi umwe hirya kure cyane muri Afurika, ngo umurwayi agiye mu bitaro, bya bitaro bikuru bitemera umurwaza wo muri famille ushobora kukurwaza, ahubwo bitaro byo byarishakiye umurwaza bahemba. Rero umurwaza tugiye kuvuga akaba yari umukanishi, yarize ibya mekanike, ariko bakaba bamwifashisha kwa muganga nk'umurwaza bahemba. Nuko wa murwayi ageze mu bitaro araremba bifatika, nuko wa murwaza wacu mekanisien ajya guhuruza muganga nyine nk'umurwaza wese wiyubashye, kugira ngo muganga wari warayizamu atabare vuvana bwangu uwo murwayi wacu. Agezeyo asanga uwo muganga wari umukristo cyane w'indani, ari gusenga, ari mu masengesho. Maze muganga aramubwira ati uburetse gato ndaza kuza n'indangiza gusenga, hano ve ndi gukora sinshobora kuyicikiza. Nuko mekanisiye agenda babaye ukuntu muganga adahise atabara kandi umurwayi arembye. Nuko mekanisiye wacu nako umurwaza asubiye ku murwayi asanga wa murwayi yarembye bikomeye. Mu gihe agiye kongera gushaka ubundi butabazi, ako kanya bahita bamuhamagara kuri telefone ko hari ikamyo yapfiriye ku muhanda ngo abanze azatabare, bityo ibicuruzwa bitaza guhomba. Nuko mu gihe asosa ari kwitabira hirya, ubwo asanga muhise mugira ngo wa murwayi hise apfa. Oya, ahubwo wa muganga wacu arangije ya masengesho araza azana inshinge zo gutera wa murwayi ngo azanzamuke. Yagombaga kumutera doze ebyiri, imwe iza kumusinziriza ngo aruhuke neza, n'indi doze ya kabiri iza kumukangura
akaba muzima ubwo akaba arakize. Uko niko nyine iyo miti yagombaga gukora ikoranye. Iyo doze ya kabiri rero muganga agomba kuyimutera nyuma y'amasaha byibuze nk'abiri ubundi agakira. Nuko wa muganga arangije kumutera doze ya mbere, indi doze ayisiga aho ngaho ngo ari buze kugaruka nyuma y'amasaha abiri nyine ayimutere ubundi azanza muke. Maze muganga asiga iyo doze ubundi aragenda. Wa murwaza wacu ahindukiye mu kanya gato amaze gusubiza ibijyanye na ya kamyo yapfiriye ku muhanda, nuko araza n'igitaraganya na pressure ahita abona ku meza ya doze ya wa muti muganga yasize. Nuko aribwira ati buriya muganga wasanga abuze umwanya, reka mufashe ntero uyu murwayi uyu muti. Nuko ahita atera wa murwayi ko gashinge kari gasigaye hatarashira yewe n'iminota 5 aterwa rundi rwa mbere. Babyeyi ngaho nimutekereze ukuntu uyu murwayi ari buze kumererwa ujomba guhishinge amadoza angana cya mu gihe gito kandi gishoboka mu gihe kigufi pe. Bombi ngo bafite ishyaka ryo kumukiza, kumwitaho. Izi mpuhwe babyeyi ni nyimpuhwe za Yezu cyangwa ni nyimpuhwe za bihehe? Nibaze nanjye nibaze. Baganga mpuguke nzobere banyabwenge ntiti mukomakomeye bantu mwese mwasomye abanyabwenge, ndaravuga uko umurwayi wacu byamugendekeye. Mwigeze mubona doze z'imiti bakoranye intera y'amasaha 10 hagati, none ukabuzi hawe icyarimwe mu munota umwe? Niba mwarize reaction chimique ni mukurire iyi foto yibigiye kubera muri umubiri w'umurwayi wacu. Niko ye wakwihandagaza ukavuga ngo kugira ngo nkire vuba muganga yanyandika ibinini bya paracetamol, muganga yanyandika ibinini bya paracetamol 3 ku munsi, aho mfata kimwe mu gitondo ikindi ku manywa ikindi nijoro. None nkaba nakwibwira nti kubera ko ndembye cyane ngahita mfatira iby'icyenda icyarimwe byari by'iminsi 3 nkabifata umunsi umwe ndetse no ku munota umwe, ubone ngo nkire vuba. Ye baba we ainya babyeyi uwe la science vraiment. Waruzi ko iki kinyuranyo cyo gutamenya ari ubujiji? Reka komeze mbabwire inkuru y'akababaro namwe mwatangiye gukeka kuri uyu murwayi wacu. Iyo miti yose imaze kumukoraniramo, ari muganga ne mekanisye bose bahurije hamwe, birumvikana wa murwayi wacu yahise apfa. Ari muganga mutaba mutera urushinge, ari umurwaza nayo n'ishyaka rirenze rikenewe nayo muteye urundi. Kandi yo kubera ko atanabyigiye wasanga ari umuteye nk'umufundo ufite inyundo ari gutera umusumari mu rukuta. Kuri iyo foto mubyeyi, iyo usenga by'ukuri burya uhamenyera n'igikorwa cyiza gukora. Mukristo muvandimwe, nawe niba ujya usenga koko cyangwa ujya witangira abandi nk'abarwayi, muri aba babiri uyu murwaza n'uyu muganga ninde wishe uyu murwayi? Wasanga nanjye umunsi umwe ashobora kuntabaza nka padiri, nk'umukristo usenga, nka muganga ngo ndengere umurwayi ugeze kuri burembe, nuko nkavuga nti ndi mu masengesho ndi gusenga simbonetse, no me dérange pas vraiment, natwawe ndi gusenga. We la charité vraiment. Erega wabishaka kandi utabishaka hari domaine zigombera abatekinisiye bazo. Sinaba ndi mekanisye ngo ngiye ugiye gutanga amategeko mu ivuriro ko murwaza gufata urukingo aza gufata imiti. Sinaba ndi agronome ngo ngiye kwinjira muri salle d'opération ngo ngiye kubaga umurwayi amara ngo kubera ko hari itegeko ryabo hejuru ryabyanzuye. Ibaze naho abarwayi benshi bagiye guhasiga ubuzima kubera ko twatsimbutse inzego, twatsimbutse domaine, twagiye muri domaine zitari zacu, kwivanze. Ngabo amekanisyo bivanga murimo w'abaganga. Nivugiraga abaganga baroho aho kwemera ushobora gukuvanga n'ingeso mbi. Ibyo byose byahurira ku murwayi agahita arabirana akaremba akaba yanapfa yewe. Nivugiraga gupfa kuri roho. Ese njyewe nitangira abandi ngo bakize babeho cyangwa ndabitangira kubera itegeko nahawe riturutse bukuru ngo nironkera indonke, igihembo, inyungu, umushahara utancika, umugati ntawubura? Nuko aho gukiza abandi nkabahuhura nkaba nabica kubera iryo shyaka rirenze rikenewe. Nuko mu bitaro nyobora, mu kigo nyobora, akaba ariho hapfa abantu benshi bazize iki? Itegeko aho gushakisha ubutungane. Nyagasani Yezu umwana w'Imana wanyitangiye ku musaraba, ariko akenshi nge nagiye ngutenguha nk'umukristo, aho gutabara abandi nkabataba, aho kubashima nkabashimangira nkabashimuta, aho kubasanga ngo mbasanganire nkabasandaza, aho kubasura nkabaseka, aho kubasura nkabaseka no kubasekura bitabuze, aho kubasiga amavuta yawe ngo bakire nkabasiga nkabasiganya, aho kubitaho nkabataba, aho kubarinda nkabarindimura nkabarindagiza. Yezu nyirimbo nyongerera ukwemera, nyongerera impuhwe, nyongerera urukundo buri munsi. Amen. Mwese Imana ibahe umugisha. Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Padiri Masumbuko Ladislas wa Diocese ya Cyangugu.